Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze. Wewe wahisemo cyangwa se uhisemo gukurikira channel yacu Kwiga Indimi TV. Tugiye kwiga amategeko y'umuhanda isomo rya 13. Ni ibibazo n'ibisubizo byagiye bikorwa mu bizamini by'amategeko y'umuhanda. Kanda subscribe ni utarayikanda, ukande like ndetse unasharinge ku nshuti n'abavandimwe. Ntukarebe gusa ngo wigendere udakanze subscribe. Reka dutangire. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: amatara ndanga cyerekezo agomba kuba agizwe n'ibintu bifashe ku rumuri rumyasa biringaniye ku buryo bigira umubare utari igiharwe ku mpande z'imbere n'inyuma z'ikinyabiziga. Ayo matara aba afite amabara akurikira: A. Amatara y'imbere aba yera cyangwa ari umuhondo. B. Ay'inyuma aba atukura cyangwa asa n'icunga rihishije. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Ay'inyuma aba asa n'icunga rihishije. Ahangaha igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Icya kabiri: amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru. A. Ibinyabiziga ndakumirwa. B. Ibinyabiziga bikora ku mihanda. C. Ibinyabiziga bifite ubugari burenze metero 2.5. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo hano ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Icya gatatu: icyapa kibuza kunyura ku bindi binyabiziga byose uretse ibinyamitende 2 n'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande gifite ibimenyetso by'amabara akurikira: A. Umweru n'umukara. B. Umutuku n'umukara. C. Ubururu. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aha igisubizo ni B. Umutuku n'umukara. Icya kane: icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'ibara rikurikira: A. Umukara. B. Umweru. C. Ubururu. D. Umutuku. Igisubizo ni B. Umweru. Iyo tuvuze ubuso ni hahandi hagati, tuvuge bashushanyije ishusho ya cercle, ni urugero hagati yo bashyizemo ibara runaka hari hagati niho twita ubuso. Rubanga icyo cyapa kiba gifite ubuso bw'umweru mo hagati aba ari umweru. Gatanu: ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ya metero 20. A. Amapikipiki. B. Velomoteur. C. Ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bidapakiye. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni B. Velomoteur. Niyo ihoni ryumvikanira mu ntera ya metero 20. Velomoteur. Ntabwo ari ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bidapakiye. Oya. Nta nubwo ari amapikipiki. Velomoteur.
cya gatandatu imirongo y'ingabo z'igihugu zigendera kuri gahunda n'utundi dutsiko twose tw'abanyamaguru tw'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri iyo bitagishoboka kubona neza muri metero 200 bagaragazwa n'itara ryera imbere naho inyuma n'itara ry'umutuku ariko iyo uburebure bw'iyo mirongo cyangwa bw'utwo dutsiko burenga metero 6 impande zatwo cyangwa zayo zigaragazwa ku buryo bukurikira a itara rimwe cyangwa menshi yera b amatara menshi y'umuhondo c amatara menshi asa n'icunga rihishije d ibisubizo byose nibyo igisubizo hano ni d ibisubizo byose nibyo cya 7 amatara ndanga mbere na ndanga nyuma y'imodoka zitarengeje metero 6 z'uburebure na metero 2 z'ubugari habariwemo imitwaro kandi nta kindi kinyabiziga kiziritseho ashobora gusimburwa n'amatara yo guhagarara umwanya munini iyo ibyo binyabiziga bihagaze umwanya muto cyangwa munini munsisiro bibangikanye ku ruhande rw'umuhanda ayo matara arangwa n'amabara akurikira a umweru cyangwa umuhondo imbere b umutuku cyangwa umuhondo inyuma c a na b ni ibisubizo by'ukuri d nta gisubizo cy'ukuri kirimo aha igisubizo ni c a na b ni ibisubizo by'ukuri cyamunani amatara ndangaburumbarare agomba kubonwa nijoro igihe ijoro rikeye n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ya a metero 50 nibura b metero 100 c metero 150 d metero 200 nibura igisubizo ni d metero 200 nibura icya 9 uretse kubyerekeye imihanda irombereje y'ibisate byinshi n'imihanda y'imodoka igice cy'umuhanda kiri hakurya y'umurongo mugari wera ucibwa ku muhanda ngo ugaragaze inkombe mpimbano zawo kigenewe ibi bikurikira a guhagararwamo umwanya muto gusa b guhagararwamo umwanya munini gusa c guhagararwamo umwanya muto n'umunini d nta gisubizo cy'ukuri kirimo aha igisubizo ni c guhagararwamo umwanya muto n'umunini icya 10 ibimenyetso by'agateganyo bigizwe n'imitemeri y'ibara risa n'icunga rihishije bishobora gusimbura ibi bikurikira a imirongo yera irombereje idacagaguye gusa b imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye c imirongo icagaguye n'idacagaguye ibangikanye d
nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni B. Imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye. Murakoze na hejo mu isomo rikurikira. Ntabwo wakwiga ibibazo n'ibisubizo ngo uzatsindwe provisoire, kuko mba nacukumbuye nkabikura mu bibazo n'ibisubizo byagiye bibazwa. Ibi ngibi abajyayo bahora banyandikira bambwira bati twahuye nabyo, twahuye nabyo. Nawe rero ntucikwe, wisiga udakanze subscribe, ukore share ku nshuti n'abavandimwe.